buzo duhamya ni ibingibi twahagaza ngaha habe nubwo utovuga ariko uhagaza ngaha Yesu aza kubonekaho za muri Imana cyubahiro turataramye mu izina rya Yesu ibintu by'imikino byabaye abantu bagakinisha ibintu bya Yesu kandi abantu bakamara amasaha n'amasaha mu gitaramo bataravuga Yesu aya materaniro simba mvuga hano ko ndavuga hirya no hino zarantura uyu munsi woko turibuka mwene data kandi kwibuka kabuye tugomba kuvuga Yesu tugitangira tukamuvuga tugisoza abantu bagatahana Yesu kuko ahari ubunyine ari muri paradiso za muri Imana haleluya abantu mu muhana wacu rimwe yaramaze gusinda kandi ku manywa yasinze neza yamyadweberera ngo amare yamacana itara ku manywa ngo amare amanuka mu muhana wacu uko gitara aracanye ku manywa kandi itara ku manywa ntiza ryaka iwega ukogera yabonye ko ari nijoro ako yari yanyoye ni ukuri kose twega twanyoye inzoga ubusinzi bwose ni kimwe ndi mwana mwabonye ukuntu nambaye karuvante nanamye ko bitanamva noneho mberwa uyu munsi none kwera byarangiye ndaruhambiriza ukumuza niko umuntu azasambuka yageze mu nzoga uza wamusambuka ntuzumenye ihe uzutahana urukweto rw'imbushane umwe yambaye urumundu iyo ugize amahirwe ukazishitsa ariko umuyumbe yotereta umukobwa gute ese ibyo bintu biza bivahe umuyumbe cyangwa umupasiteri yoja gutereta umukobwa gute ese mureke mbabazi aza kora introduction gute aza tangira gute azavuga ngo mwitonde kuko ndavyibuka njega ngira umupagani narese hari amaterume twagaza dukoresha none umuntu wangaraga akavuga Yesu Kristo w'i Nazareti yamara kamatinyuka umukobwa akamumubwira ngo bite wa reka mbabwire mureke mbabwire shalom mureke mbabwire urebe abakarudaya ngo akava mu gihugu cy'iwabo ngo agasohoka akagenda nk'utazi yagiye ngo akajana n'umugore we Sara Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo atamba Isake Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Sara ngo agira gute ngo abashishwa gusama inda ngo nubwo ngo yaracuze kabiri ngo ndetse nk'umwe ngo wari umeze nk'indumbi ngo wakomotsweho n'amahanga yose abo ngubu kumubona twese turahangaha abakijwe bose turabana ba Sara kuko biri zivuga mu Bagalatiya ngo turabana ba Ibrahimu ndetse turi n'abana ngo b'umugore twese ngo turabana b'umugeni uwo mugeni ni Sara murebe ukuntu ibintu aba ari byiza murebe ukuntu hano abantu baba bese ariko mugende murebe hanze ndi umunyamurenge namwe muri bo nta kintu ntazi mutazi nta kintu muzi ntazi kandi icyo nkundira ibintu ndaguma kujya ko ndavuga ibintu ariko murama mubona mwese ari igishitsi murama muvuga ngo ayo makuru murama mubona ko ayo makuru nkaho muta none niki gituma le doli basamete que le yar longelete le sange none ni gute umuntu yokizwa akamenya Yesu yamara kumusambanyi kandi yamara kitwa umusambanyi kandi yamara akazagara ku gatuti abo yaterese bari ko mubona hano Abaheburayo ibice 3 umurongo wa mbere arasoma ayo nyine gusa
dusome mu izina rya Yesu. Bibiri iravuze ngo nico gituma bene data bera. Nico gituma bene data mwese muri aha bera. Mwebwe abafatanyije guhamagarwa kuva mu ijuru. Mwebwe mwese muri aha abafatanije hamwe umuhamagaro uva mu ijuru. Uva mu ijuru. Hari ico twiye gukora gusa ni kimwe. Mukwiriye gutekereza Yesu. Mukwiriye gutekereza Yesu. Mane guhumugisha. Mane humugisha Bizimana. Amagambo yatubwiye abanza yarangiza akakora n'igikorwa akoresha igikorwa cyiza. Mane humugisha. Mane humugisha abantu bose bakoreshejwe n'umwuka kubera igiterane turimo. Hanyuma ngiye kubabwira Yesu gusa. Nababwira Yesu ntangira soze mvuga Yesu. Nimwo hari ihumure ryose ryo guhumuriza umuntu wari we wese. Mbere na mbere turashima Imana yo mu ijuru yatanze Yesu. Boler. Turashima Imana yo mu ijuru yakoze igikorwa c'indashikirwa ikaduha Yesu. Hari wabyanditse aravuga ngo ndashima umwami wambashishije ngo akangabira umurimo we ngo akabona ko nduwa kwizera akangabira umurimo we. Turashima Imana yaduhaye Yesu. Yesu akaduha imirimo tukaba turi abakozi ba Yesu. Kandi Bibiri iravuga ngo abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo ndetse ngo turi n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Kandi ngo ibisonga bishaka kubaho ibinyamurava. Kambabwire mwene data imirimo yose yakoze irakomeye ko baraharavuga bakeya abandi bose bafite ibintu yabikoreshejwe n'ikintu kimwe gusa no kwizera umwami Yesu. None nabitekereje n'icendebje ukuntu abantu bameze timamubona ko dusa n'abasinze. Ibi biranditse muri Bibiliya kuko Bibiliya iravuga ngo urupfu rw'umukiranutsi ngo ruruta ibirori by'umunyabyaha by'abapagani. None ko murabona ukuntu ibintu bimeze gutya nabitekereje ndavuga ngo ariko umuntu wese yogira amahirwe yamara gupfa abantu bakamukorera nk'ibi bintu. Yemwe muze murebe ibintu neza mubitekereze neza mushishoze. Reka mbabwire urupfu niryo nzira Imana yashizeho y'irembo ryo kuja mu ijuru. Mu rupfu niho abantu abenshi baza bamenyera Imana bagatinya bakavuga ngo nanje nari nkwiriye kugira gute, nari nkwiriye kwisuzuma nkireba nkamenya neza uko ibintu bimeze. None rero uko tugiye kubwiriza ntitugiye kubwiriza batakiriho, tugiye kubwiriza bariho kugira ngo nabo bisuzume hanyuma baje mu murongo wa Yesu. Ico nico tugiye kuvuga hanyuma tuvuga amagambo ya Yesu. Wewe iryawe rikurebe kandi rihumurize n'inshuti n'abavandimwe n'umuryango natwe twese kuko ihumure ryose riba kuri Kristo Yesu. Nimwakire Yesu. Noneho ni naco kibazo itorero rifite ubunyine. Itorero cyangwa se abantu muri kino gihe cya none bafite ikibazo cyo kutamenya Yesu. Nico kibazo dufite, nico kibazo itorero rifite. Abayisilamu tidupfa Imana kuko Imana dusenga Imana yaremye ijuru n'isi nabo niyo basenga. Ico dupfa nabo gusa niki ni Yesu. Muri twebwe abaraha n'abaraha ngaha sibyo n'abaraha ngaha hari abantu batemera Yesu kandi bari hano. Niyo mpamvu tugomba kuvuga Yesu. Hari n'abahagarara hangaha batemera Yesu kuko kumwemera si ukumwemeza kanwa
nukumwemeza umutima kandi byamara bikagusesekaraho ku mubiri kandi abantu bose bakureba bakabona uri kuravuga ibintu bikuri mwo kuko Yesu taza yihisha muri wewe zamuri Imana cyubahiro asifiwe wewe wo kwitwaza umusaraba ukitwaza igipastori ariko abantu ntibawubone ukaba umukecuru wicaye iri haruguru abantu bose bakamenya kuri mwo Yesu ntaza yihisha mu muntu kuko biri iravuga ngo umuntu nankorera data azamuri cyubahiro niyo mpamvu umunsi Eden isenyuka asifiwe leve ele forma umunsi Eden isenyuka Adamu ubwiza rero muremanye umwuka yamuhumeka yo nk'ubugingo Adamu yahise aja kwihisha ngo amara agira ibicocero turashima Imana yongeye kugira indahiro ikaduha Yesu Pawulo yaravuze ngo yakwemera kitanga ngo kugira ngo bene wabo bakiswe kuko igihe yaje bene wabo bari bamaze kwanga Yesu noneho gashaka ngo babwirize yagira ngo babwirize Imana aho nawe yamuhamagariye kubwiriza abanyamahanga naho Petero we ari we wazanye agakiza mu banyamahanga Imana nayo ishaka ko abwiriza bene wabo Petero agashaka ngo abwirize abanyamahanga hanyuma Pawulo nawe agashaka ngo abwirize bene wabo ariko Imana yamuhamagariye abanyamahanga Pawulo aravuga ngo yakwemera kitanga ngo gapfa ngo ariko ngo kugira ngo bene wabo bagire gute bakiswe amagambo rero so tuvuga hano so tuvuga ibintu biturimo neje abantu bazoduhamya kandi uje bazoduhamya ni ibingibi twahagaza ngaha habe nubwo utovuga ariko uhagaza ngaha Yesu aza kubonekaho zamuri Imana cyubahiro turataramye mu izina rya Yesu ibintu by'imikino byabaye abantu bagakinisha ibintu bya Yesu kandi abantu bakamara amasaha n'amasaha mu gitaramo bataravuga Yesu aya materaniro simba mvuga hano ko ndavuga hirya no hino zarantura uyu munsi woko turibuka mwene data kandi kwibuka kabuye tugomba kuvuga Yesu tugitangira tukamuvuga tugisoza abantu bagatahana Yesu kuko ahari ubunyine ari muri paradiso zamuri Imana haleluya Yesu ahimbazwe mwakira amahoro ya Yesu mwami w'amahoro n'amahoro yo mu mitima maze baramuhanura abahanuzi bose kugeza kuri Malaki yavuze umurongo wa nyuma yamavuga ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya uko abavuze Yohana niwe nteguza wa Yesu ariko Hagayi nawe yamavuga turi urusengero bubatse ati ndarurebye urusengero rwuzuye gutya urusengero rw'abantu na Ezira ngo arurebe ukuntu bariko bashayaya bariko baririmba yamavuga ati hanyuma y'uru rusengero ati hari urundi rusengero urusengero ruzoza mu rundi rusengero uwo ni Yesu uzoza gusimbura inyubako kuva kera kwihema ngo amarere Yesu aravuka Yesu ngo avuke haba ibitangaza ngira kuri noheri barabibabwirije Yesu arakura akora ibitangaza abantu bose babireba kandi abantu bamupingaga physically gutyo bamara bakamupinga ariko akakora ibitangaza kugeza apfuye ariyo ntego yamuzanye kugeza azutse ngo amare kuzuka Yesu ahimbaza niyo yari intego yo kuzuka kwiwe kugira ngo atuzure natwe ubutsinzi we burabonetse bw'iteka ryose ngo amare rero aho niho hatangira ibibazo ntangiye kubwiriza uko none ngitangira kubwiriza kandi umwanya ndi buvuge niwe mutoya kuruta uwo ndangije ariko gusangiye kubabwira amaze kuzuka amaze kuja mu ijuru ibintu byabayeho asifi Yesu amaze kuzuka murabona kuko yari ari kumwe n'abafarisayo n'abasadukayo n'abagendaga bamupinga n'abandi benoko judaisme agnosticisme ascetisme abo ngabo bose
bari abantu b'abapinzani kandi barimo bamwe bize cyane. Noneho kubera ko yari amaze gusiga intumwa, barya abantu bose baraza barabahendahenda, barababwira ngo turashaka kuzaza duterana namwe. Shefu wanyu yaragiye, niba yaragiye, ariko muze tuze duterana. Barabashuka. Petero Gashuhe yamatangira kwemera ati ari cyo bazodutwara, kuko yakundaga kuguha akanyabugabo cyane. Umuntu wabyanze ni Stefano. Stefano yamavuga ngo ntitwoterana naba, kandi ngo Yesu yarapfuye akazuka. Nico cyatumye bamurega bamutera amabuye, ngo bamutera ibuye rya mbere. Yamavuga ngo ahubwo ndamubonye neza, mbonye ikirere yagiyemo. Yamavuga ngo yicaye iburyo bwase. Bariko bamutera ndiye kumuhorereza, akazavuga ngo Mana bababarire, ngo kuko batazi ico bakora. Kere yateye intambwe mu ijuru, ari kumwe n'abakabuye. Hanyuma nyuma yajo y'urupfu rwa Stefano niho habaye intumwa nibwo zagize imbaraga zija mu ivuga butumwa ahantu hose. Muri kwa ba Filipo bari bari Samariya, bakaza bashika bagakora ibitangaza n'imirimo. Abandi baje kumufasha, abarozi bariko bazana ibitebo by'uburozi bariko bagira. Uwo n'umwaduko w'umuzuko wa Yesu n'urupfu rwa Stefano, ngo bahaherewe imbaraga ziteye ubwoba. Nico gihe bariko babwiriza basimo banani uriya w'inkone ninde harya bakoze ibitangaza abantu. Noneho abakristo baba benshi baragwira. Nukuri ngo bagerageza kuvuga, abafarisayo bagerageza kubabuza, bikanga batanje, bakagereza kubagira biranga. Usara abantu babwirizaga hagakizwa 3,000, basura kubwiriza ejo hagakizwa 4, basura kubwiriza ejo bundi hagakizwa 5. Nukuri kose mu gice cyakozwe n'intumwa igice cya 5. Noneho ngo barabwirije abafarisayo n'abatanje n'abandi, ngo bamavuga ati abantu bose baratugiye, abantu bose ko bahindutse ko babaye bakristo. Nico gihe bagize umugambi wo kubafata kugira ngo babate mu nzu y'imbohe, bama bashira urubanza hatarashira iminsi nga ejo bukubwica. Babasanga mu rusengero ngo bariko babwiriza igitaramo cyakomeye, ngo barabazana babata mu nzu y'imbohe. Ngo bageze mu nzu y'imbohe, marayika araza arabakingurira, arabajana kandi abasirikare basiga ku rugi bameze batya. Ngo bamare mu gitondo urukiko ruraterana, ngo rumare guterana, ngo baravuga ngo nimuje kuzana intumwa. Ngo bagiye mu basanga urugiro rurakinze n'intumwa basirikare ruko nguko. Ngo bamare, ngo baraza barabwira, baravuga ngo intumwa ibyazo biratuyobeye. Ngo bamare rero, ngo marayika ngo bakure mu nzu y'imbohe, ngo sere yamabajana abasubiza kandi muri rwa rusengero. Ngo arababwira ngo nimugume muvuge iby'ubu bugingo. Noneho ngo barabazana, ariko Imana ishimwe kuko hari intwari ngiye kuzivuga mu kanya namangera kuri Kabuye Nsozi. Ndama mpera ku ntwari ya mbere, ngere ku ntwari ya nyuma Kabuye, turiko twibuka none ico guha nabo ngo intwari mu zindi ntwari. Yesu ahimbazwe. Ngo amarere gitangaza kiba kirabaye. Yeme abantu barakizwa aho ndahihoreye. Gamariya yaravuga ibintu ndabyihoreye, amaze ngo bimare abakristo baba benshi. Ico gihe bari bageze mu mwaka wa 70, ni igihe cy'umwami witwa Nero ngo amari aravuga tuba abakristo babaye benshi gutya, nta kindi cokora, ashaka mbino yo gushaka uburyo abahisha icaha kugira ngo ico caha kibicishe. Amaze ngo arangize abatwika umurwa n'ababeshera n'ibindi byinshi. Noneho batangira kwica abakristo. Nico gihe bazabita ngo ni igihe cy'imibabaro, persecution. Ni igihe cy'imibabaro, ni igihe abakristo barapfuye babashira ahantu, babashira mu bihome, babashira mu mazu y'inani. Noneho bamara bakabazana bakabakingurira, bagafata igice kimwe nk'iki bakakizana kikaribwa n'intare. Ariko icyantangaje nuko abo bantu ico gikuntu bari bizeye, bari barabwiwe ubutumwa bw'Imana, ngo bagaza baza bavuga ngo nibakingurira abangaba. Noneho ngo nabandi hari bakabavuga ngo bakabishiganira mu muryango, ngo bakamavuga ngo nije ugenda. Ngo bariko bareba ngo hirya y'ibijigo by'intare, ngo bakazahabona ubugingo. Ngo bamare rero ico gihe rero nico gihe habaye iki, hariho abona rimvuze abitwa legnosticisme n'aba ascetisme. Abo ngabo bari abantu bari barize baraminuza, bagaza birirwa ku gace k'ijambo, bakakirwaho bukira bariko bagasobanura kugira ngo bagahindure. Noneho ngo bamare bakoresha imbino yose kugira ngo bagarure abakristo. Babona ari cyo bahindura, kuko inyigisho mbi nizo zazihindura abakristo. Kuko timbona umuhoro n'umupanga n'ibindi n'amasumu n'uburozi tivyo tuma abakristo batabaho. Ikintu kiza cica abakristo kikabamara ni inyigisho mbi, inyigisho y'ibinyoma. Ni nayo ba Pahoro barwanye za muri manshayo. Asifi. Noneho ngo amarere zo nyigisho dore ko bavugagabo kandi nahefye kandi bakavuga reality, kuko inyigisho y'ibinyoma ni ukuri ariko kugoretse. Noneho ngo bamara bakababwira aya makuru, bakababwira ati mwumve tubabwire mwa bakristo, turabemerera ko mukunda Yesu wanyu, aho muhumve nimara nguruke
nimara namanguruka twamatuguruka ariko ye mwebwe Yesu wanyu turamwemera ariko ni muto mwumve bama bamwita mutoya baravuga ngo ni mutoya atari ko musome muri Bibiliya murasanga aho abantu baruta Yesu kandi nibo baje kera kandi nabo bari muri Bibiliya abambere bamavuga ngo nabahanuzi niba Imana yakoresheje kuva kera nibo yanatumaga bakamubazana Bibiliya ati ngani musome abakabiri bakavuga abamarayika niba Imana nibo bari ba message niba Imana yatumaga abagatatu akavuga Mose niho hariya twasomye ndaza kwavuga abakane akavuga Yoshua abagatanu akavuga abatambyi uko abo ngabo nibo bagize Bibiliya yose na Yesu shefu wabo noneho bamara bakavuga ngo Yesu niwe mutoya bakamugira peti ngo atundi yaje ejo bundi noneho abakristo bakamuvuga bati ibyo ari byo byose ibintu abantu batubwira nibyo noneho gakuko wemeza abantu mu byanditswe bazana ibyanditswe bakabona Mose n'uwa kera bakagira bakabakonvenga bakazana Yoshua bakazana n'abandi bakavuga ati ibyo byose nibyo igitangaza cyangwa kibagahorero izo nyigisho abakristo bamatangira gukimirana no kwemera no gushaka kwemera idini ryabo ngo amarerero umugabo wanditse igitabo cy'Abaheburayo ni we wenyine gusa ntitso tumumenya niba ari Pahoro cyangwa Petero cyangwa Luka ariko ibyo aribyo byose ashobora kuba ari nka bwana Pahoro ashobora kuba ari nkawe zamuri mani Bamare yamayandi ku rwandiko rw'Abaheburayo kuko n'ibitabo byose barabiteranije Imana ishimwe kuko dufite inzandiko nziza Meza wambwiye Zanzandiko nziza wambwiye kumanywa na nijoro nukuri kw'Imana ngiye ndanezerewe ngiye kuguruka nukuri kose ndanezerewe ngiye kuguruka ko Yesu ni mwiza mwogatwa l'enfer Tango elo tazamana simama mulangoni ujira wangu kumulipa kila mtu kama matendo yake kama kazi yake mondela beke same ento mugume mucimpavu aho ngaho nanone gatwiruke nanone kandi kabuye niko yagazakira bagaze ubona gusikoti iri harigira ricyo hayagira gushayiruka kandi ibyo umuntu yakoze nibyo dukwiye kumukorera kabisa kimujemo akamagikoraho ngo mare kuribwiriza yamafataho nanicaye namagira ngo none ndafashwe yamyaza yamafata kuboko ngo mare yamasohora anjana hepfo muri jaride ngo mare yamambwira ngo kuva yakizwa ngo ubuzima bwiwe ngo yari yarakijijwe ngo ariko yaragihuzaguritse kumenya Yesu ngo uyu munsi niho yumvise Yesu matwiwe ngo niwo munsi yamumenye turashima Imana ko yapfuye yumva kandi ko azazuka yumva uwo ni Yesu Kristo ngo amara uyu mugabo arabandikira ababwira yandikira bene wabo b'Abaheburayo yandikira n'abandi ngo amara yandika igitabo cy'Abaheburayo ngo aje kucandika agishiraho ijambo rifite amatsiko cyane aravuga ngo Jesus is better Yesu ngo ni mwiza noneho ngo amare hano kuri riburiro table of content ngo amare arandika ashiraho amashapitira 5 aravuga ngo Yesu Jesus is better than prophets abahanuzi titre ya kabiri kavuga ngo Jesus is better than angels titre ya gatatu kavuga ngo Jesus is better than Moses titre ya kane ikavuga ngo Jesus is better than Joshua titre ya gatanu ikavuga ngo Jesus is better than priesthood niwe mukuru kuruta abatambyi ngo amare rero yamahera ku gice cya mbere bariya ko baravuga ngo Yesu niwe mutoya ngo amare we yamayandika ukuntu Yesu ari mukuru kuruta bariya turashima Imana ko Yesu aruta ba Mose hallelujah hallelujah igice cya mbere yamayandika ukuntu Yesu Kristo protokole ave hano vuba curanga ave imbere yanje kuko turashaka kwirukanka cyane yagisha muzamura amaboko hallelujah asifiwe ngo amara nababwira ngo Yesu Kristo mwebwe muri ko muvuga ngo ararutwa n'abahanuzi
arababwira ngo Yesu Kristo aruta abahanuzi, arababwira ngo kera kose ngo Imana yavuganaga natwe mu kanwa k'abahanuzi, ngo mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, ngo ariko muri iyi minsi ya none ngo ari mu kuvugana natwe ngo binyuze mu mwana wayo Yesu Kristo, ngo kuko ari we ngo yahaye ngo kuremesha isi. Asifiwe. Baba ratsinzwe. Igice cya kabiri kiza kivuga ukuntu Yesu Kristo aruta abamarayika. Arababwira ngo abamarayika ngo siba Imana yahaye gutwara isi, ndetse ngo hari naho abamarayika bigeze kwifuza kumera nk'abantu, ngo baravuga ngo yaba natwe twari tumeze nk'abantu. Kandi Dawudi arabiririmba aravuga ngo umwana w'umuntu niki kumwibuka ngo cyangwa kumugenderera, ngo wenze kumugira nk'Imana ngo buraho hatoya. Ngo amare yamavuga ngo nubwo Imana ngo yahaye umuntu ibintu byose kubitegeka, ngo ariko ngo kugeza uyu munsi ngo umwana w'umuntu ntarahabwa ibintu byose, ngo keretse gusa Yesu Kristo ngo niwe wenyine waje ngo ahabwa ibintu byose, ngo ari byo mu isi ari byo mu ijuru, ngo kuko ibyo ngo byakozwe ngo amaze kwitanga kugira ngo apfe ku musaraba. Haleluya. Haleluya. Ku murongo urubanza wari wa kabiri arababwira ngo nico gituma twe kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, ngo tudatembanwa tukabivamo. Amen. Abantu bari mu kumenya Yesu barangiza bakamuvamo. Igice cya gatatu kiza kivuga ukuntu Yesu aruta Mose. Niho hariya yanditse noneho harababwira kuko abanyesiraheli bose Mose baramuvugaga n'abana babo barakubitwaga kugira ngo bamenye Mose. Arababwira ngo reka mbabwire bene data bera, mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru, ngo mukwiriye gutekereza Yesu, ngo kuko ngo byatekerejwe ko ngo Yesu ngo agomba kurusha Mose icubahiro, ngo ku icubahiro cy'umwubatsi kiruta icinzu. Umuntu wubatse iyi nzu amaze kubaka inzu nyinshi, ariko iyi nzu ntizubaka indi, agereranya inzu nka Mose, uwayubatse amugereranya nka Yesu. Aravuga ngo kandi ngo Mose umunsi aremwa ngo yari umukozi w'umuhanga. Baba baratsinzwe aja kuri Yoshua. Abanyesiraheli bagaze bavuga ngo Yoshua ngo niwe wenyine wabagejeje hehe, wabagejeje Kanani, bakavuga kuko baruhutse. Arababwira ngo haracariho ubundi buruhukiro bw'Isabato ngo bwabikiwe abana b'Imana. Arababwira ngo Yoshua aja kubaruhura ngo ntihari kuja kuvuga iby'undi munsi uzabaho, ngo kandi uwo munsi uzabaho ngo ni umunsi wa Yesu Kristo. Mwebwe ko muravuga hani Kanani ngo mwararuhutse hano mu mabuye, hano mu butayu. Asifiwe sa. Noneho lefer ako yemye ngo gatwa asifike ngo amara arababwira igice cya gatanu n'icya gatandatu n'icya karindwi n'icya munani n'icya cyenda n'icya cumi, ababwira ukuntu Yesu aruta abatambyi. Ngo amara yamavuga ubutambyi bwose uko bwagiye bukurikirana bubaho, yamahera hariya alo yamababwira ubutambyi ahera ku bwa Melkisedeki, ababwira ukuntu Melkisedeki ngo ukuntu ubutambyi ngo w'Isalemu, ngo ukuntu ngo sogokuruza Ibrahimu akabanza akabivugaga niba sogokuruza wabo nabo, akababwira ngo ukuntu yamushiriye iki ngo icacumi. Aho ngaho ngo kagira Imana mwe we harakabande za muri mashya. Hallelujah. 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 Uziko neza umwuka wera ari nko nka kapita mbere neza iyo umuntu yawusinze neza rero yirenze. Muzi ko umubembe umwe yageze ahantu mu muhana wacu rimwe yaramaze gusinda, kandi ku manywa yasinze neza yamyadweberera, ngo amare yamacana itara ku manywa, ngo amare amanuka mu muhana wacu uko gitara aracanye ku manywa, kandi itara ku manywa ntiza ryaka. Iwega ukogera yabonye ko ari nijoro ako yari yanyoye. Ni ukuri kose twega twanyoye inzoga ubusinzi bwose ni kimwe. Ndi mwarumwa mu gikuntu nambaye karuvante nanamye nkubita namva noneho mberwa uyu munsi. None kera byarangiye ndaruhambiriza ukumuza niko umuntu azasambuka yageze mu nzoga, uza wamusambuka ntuzumenye ihe uzutahana urukweto rw'imbushane umwe yambaye urumundu. Iyo ugize amahirwe ukazishitsa aho mwembe ngo amare gushika asanga abagabo biwacu kuntu bagaza baryama ku gatorero, ntimwibibuka bazaryama ku gatorero bavuye nko ahantu bahaza amata bameze neza. Mwembe ubusinzi yamavuga ngo ikanda licu ngo ijana nirize hano. Ikana licwe ngo ijana nirize hano barwaneka. Abagabo b'abanyamurenge bicaye ku gatorero
akubusinzi n'igitangaza kuko ndama mbona niyo nari mbihereye ko ndama mbona mwese nubafunyika mu kuboko gutya. Ubusinzi bwose si bumwe. Umwuka wera turashima Imana ko tugomba gusinda mwuka wera kuko iriyo cakabuye. Hallelujah. Kiriyo cumukiranutse. Umwuka wera sakimanukamo. Hallelujah. Uko mureke muzopime. Ni hafu umuhungu bene yungu gusa. Bene uyu muhungu gusa umeze nkuko. Uzugenda nyura kutubambano twinzu. Uzugenda atereta. Muzorebe ko muzotarama umwuka wera kamanuka. Umwuka wera zaya maricecekera gutya. Mugahonda sente zikavuzwa pi. Wava he. Kurya ibintu byose bije muri kominikana. Sinje kubibabwira se mukanya. Zamuri Imana ishubaye. Ariko ntibamwumva ikiberere ngo cy'umwuka hano. Kandi turi kukiriyo. Timamona kuyura kutana. Hallelujah. Mukiriya cy'umukiranutsi. Fasitamo. Hano hagomba gukirira indwara. Hano hakorerwa mayitaje ikibazo cyawe cyanananye gikemuke. Kandi Yesu ni ubikora. Ngo amare avuga ubutanje agera ku gice cya 8 ngo agera ku gice cya 8 aravuga ngo mu byo tugomba kuvuga ngo tugomba kuvuga umutambyi mukuru. Arakomeza ngo agera ku gice cya 9 yamavuga ukuntu ubutambyi bwari bumeze, yamavuga ihema ry'ibonaniro, avuga mu gikari, avuga ahera, avuga na hera hahera. Ngo amara havuga uko hagenda hakurikirana, ngo amara avuga ubutambyi uko bwari bumeze, ngo amare avuga hera hahera, avuga umutambyi ko yagendaga rimwe mu mwaka kandi akavuga ko yagendaga yitwaje amaraso. Ngo amara aravuga ngo umutambyi wese ngo yagendaga hera hahera ngo atinya ngo ajuguma afite ubwoba. Ngo amara aravuga ngo ari kunguca umwuka wera tumenyesha ngo nuko inzira ije ahera ngo yari itarerekanwa ngo Yesu Kristo ataraza. Ngo amara nico gituma ngo umutambyi dufite uyu munsi ngo ari we Yesu Kristo ngo atigeze yinjira mu ihema ngo ryubatswe n'amaboko y'abantu, ngo ahubwo yinjiye mu ihema ngo ryubatswe n'Imana yenyine ubwayo, ngo kandi ngo ntiyigeze yinjizwa n'amaraso yiwe n'amaraso y'ibitungwa, ngo ahubwo ngo yinjijwe ngo n'amaraso yiwe, ngo kandi ngo yinjira mu mwenda ukinze ngo ari wo mubiri wiwe, ngo yamara ngo atubonera igitambo. Yes ahimbaza. Yanayibonye. Ngo amare aravuga ngo agera ku maraso. Aravuga ngo icatwinjije aho ngaho ngo na amaraso yiwe. Aravuga ngo ese amaraso y'ibitungwa n'aya mafizi n'imvo y'inka. Ngo se ko babiminjagiraga ku bantu ngo bagahumanuka. Ngo sinkanswe amaraso ya Yesu Kristo ngo ntazarushaho kubahumanura imitima kugira ngo mubone uko mukorera umwami Yesu. Umuntu utaminjagiweho amaraso ku mutima wiwe uwo ntiyokorera Imana. Umuntu igitonyanga cy'amaraso kitarageraho uwo ntibishoboka kurabesha abantu belo endate iyo nzira. Mureka tuzamura amaboko twese mwo asifi. Ngo amare yamababwira uko ku gice cya 9 ngo amare yamababwira abihanangiriza ibyo kwizera umwami Yesu. Ngo amare avuga ngo agara ku murongo wa 20:37 yamababwira ngo harashasikiye kigufi ngo uzaza ndazagira gute, ngo ari kumukiranutsi wanje azagira gute, ngo azabeshwaho no kwizera, ngo ariko asubira inyuma ngo umutima wanje ntuzamwishimira. Ngo amara yamavuga ngo ariko twebwe ngo ntidufite gusubira inyuma ngo ahubwo ngo dufite kwizera ngo kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Yumva ntibumvise. Ngo amara yamabaha definition kwizera ku gice cya 11. Ngo amara yamavuga ngo kwizera mwumve ngo basobanure nakubabwira ko ntimwakumvise. Namabwira ngo kwizera ngo nukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ngo niko kuduhamiriza yuko ibyo tutarebesha amaso ko ari iby'ukuri. Ngo icatumye abakera bahamwa neza. Mwebwe ko murambwira abantu 5 gusa, yamababwira ngo nje mureke mbabwire ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu. Ngo amara Amen. Ngo amara yamababwira ngo kwizera ngo niko kwatumye Abeli ngo atamba igitambo ciza kuruta icya Kayini. Ngo amara yamababwira ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Enoki ngo ajanwa mu ijuru adapfuye, ngo kuko yahamijwe ngo atarapfa ngo yuko yizeye. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Nowa
ngo agira gute ngo atinye Imana ngo kuko yaramaze kubwirwa ngo ibijenda kuzabaho. Ibijenda kuzabaho ni ibiki? Ni Imana yamubwiye arizera ngo izaba. Bibiri ikavuga ngo kwizera yamagera kuri shefu wo kwizera. Yamavuga ngo kwizera niko kwatumye ngo Abrahamu ngo ava muri Uriya Bakarudaya ngo akava mu gihugu cy'iwabo ngo agasohoka akagenda ngo akagenda nk'utazi yagiye ngo akajana n'umugore we Sara. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo atamba Isake. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Sara ngo agira gute ngo abashishwa gusama inda ngo nubwo ngo yaracuze kabiri ngo ndetse nk'umwe ngo wari umeze nk'indumbi ngo wakomotsweho n'amahanga yose. Abo ngubu kumubona twese turahangaha abakijwe bose turabana ba Sara kuko biri zivuga mu Bagalatiya ngo turabana ba Ibrahimu ndetse turi n'abana ngo b'umugore twese ngo turabana b'umugeni. Uwo mugeni ni Sara. Yes ahimba. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Isake ngo ahesha abana biwe bombiki umugisha. Avuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Yakobo ngo ahesha abana ba Yosefu biki umugisha ngo agasenga ngo yishingirije ku ifundo ry'inkoni yiwe ngo akabahesha umugisha. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose ngo yanga kwita umwana w'umukobwa nsimbutse undi mugabo. Kavuga ngo kwizera ngo kwatumye ngo Yosefu hajya Yosefu ari haruguru namusi aye wewe ese uko nari nibaga Yosefu gute mu gatwamwe Bwana sifi wewe no kuva materano Yosefu atavuzwe ngo niko kwa Yosefu ngo yibuka ibyo kuva muri Egiputa kwa bene wabo ngo agategeka ibyo amagufwa ye ngo akababwira ngo gihe muzagendera ngo aya magufwa ntimukayasiga ino. Ndababwira igitaramo yataramanye n'abandi ukuntu bagendaga iriya myaka 40 yose kujya bikorera isanduku ry'Imana n'amagufwa Yosefu ari inyuma kuko yababwiye ngo ntimukayasiga ino mu bata asiga ino mu Egiputa muzamuri effort les lois amagufwa yakabuye ntarino. Arababwira ngo kwizera arababwira ngo kwizera Bibiri ikavuga ngo kwizera zamuri Imana cyane ikavuga ngo kwizera ngo naringeza kuri Mose yo le formalizango le tele le sango tandela soke mayesamba ikamo kaika ngolo makasi matanda la kolo kavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose ngo yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Faraho asifiwe ngo kuko ngo yatekereje ngo Gute uko bamuhora Kristo ngo birusha ubutunzi bwose abanyegiputa bose bagize gute ko kwatumye ngo Mose ngo arema Pasaka ngo no kuminjagira amaraso. Duhimana ishobora cyane asifiwe. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye nkike z'amabuye z'Yeriko ziriduka. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Maraya Rahabu ngo yakirana abatasi umutima mwiza. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo ngize ngo mbavuge bose ngo igihe cyagira gute ngo candenga ngize mvuge ibyo Samusoni n'ibyo Yefuta n'ibyo Dawudi n'ibyo Samweli ngo igihe candenga ngo amara yamavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo hari bamwe ngo baheshejwe imbaraga. Aravuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo hari abandi ngo bagarura abana bangwa abadamu bagarura abana babapfuye abo ni babagore b'Isarafati na wa wundi w'umushune mu kazi. Bibiri ikavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo hari abandi bagabo bizeye ngo bakabasha kuziba iminwa y'intare. Abandi ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo babasha kugira gute ngo babasha kuzimya umuriro. Aravuga ngo abandi ngo nico cyatumye ngo bizera ngo babasha gukurubanwa ngo abandi ngo bakabagwa impu ngo abandi bagahanurwa ku binara ngo abandi bakakurwa mu ntege nke. Bibiri ngo bagahabwa imbaraga nsha. Bibiri ikavuga ngo abo bose ngo ntibahawe ibyasezeranijwe ngo tutari kumwe nabo ngo kuko Imana yatugambiriye ngo ikirushaho kuba ciza. Ico kirushaho kuba ciza ni Yesu Kristo. Bibiri ikavuga kageranya imisozi ibiri ikavuga ngo mwebwe ko muratuzana isezerano rya kera. Arababwira ngo isezerano rya kera niryo ryari ryaratumaze twari mu mategeko adashira. Arababwira ngo twatweregere wa musozi ngo watwikaga ngo bagacuca amagambo n'ijwi ry'impanda ngo bagao gicucara uko koma ngo na Mose ngo yagendagaho yagendaga hinda umushitsi. Arababwira ngo ariko none ahangaha ngo twegere umusozi wa Siyoni ngo Yerusalemu
ngo igereranwa n'ururembo rwo mu ijuru. Arababwira ngo twegereye kubw'uwo nguwo Yesu Kristo. Arababwira ngo kubw'uwo. Arababwira ngo twegereye ibintu bitanu. Icya mbere arababwira ngo twegereye ngo iteraniro ry'abamarika batabarika. Icya kabiri arababwira ngo twegereye itorero rya mbere ryo mu butayu, twebwe n'abanyesiraheli. Ubu ufite uburenganzira bwo kuva ukaja kubwiriza muri Isiraheli. Ubu ngubu ntibakitwirataho kubera Yesu Kristo, kuko ari we muhuza w'ibintu byose. Icya gatatu arababwira ngo twegereye n'imyuka abakiranutsi batubanjije kera. Abo ni bande? Abo ni kuva kuri ba Abeli na ba Ibrahimu n'abandi bose, n'aba bakabuye n'ababukuru n'abagihamiri n'abandi bose, ni imyuka abakiranutsi bose. Abantu bo dekotele bangali pasama ketambotika zangolenge engele kangaya kotongolo makasima kandapo yekambo. Abantu bose bafuye bizeye. Ntimubona iyo dushingura umuntu, kurya muzamubona dushinguye umuntu, twamara tugatanga ubuhamya, kurya rimwe na rimwe twebwe nihajya tugarukiye, ibindi ntitubizi. Mwumve mbabwire, umwuka iyo ukuvuyemo bakavuga ngo umuntu aracikana, ukaja muri morgue, umwuka w'umuntu ukijijwe. Ubundi umuntu abamwe ibice bibiri, abamwe umwuka ukijijwe cyangwa umwuka w'umupagani. Ntihabamwo mu gatumba, ntihabamwo zone netre. Niba ukijijwe urakijijwe, niba udakijijwe ntukijijwe. Nta zone netre iba haba muje Imana. Noneho iyo umuntu yitavye Imana, umwuka ukamuvamo, bakavuga ngo umuntu yakonje, ngo umuntu yapfuye. Mwumve mbabwira ikintu kiza kiba, ariko Yesu yadukora ibitangaza. Umwuka w'umukiranutsi uza wamugira gutya directement ukamusanga bene wabo, abo bose maze kuvuga, uku kabuye ari kumwe na bene wabo. Asifiwe. Umwuka nawe udakijijwe, habe nubwo wowe uzusirimba, habe nubwo wowe uri pasiteri, habe nubwo wowe uri bishop, nta bishop uzoja mu ijuru, nta apotre uzoja mu ijuru. Hazogenda umwuka. Timuzamura amaboko. Tuzadusigara tuvuga. Umugabo umwe yaravuze ngo baramubwira ngo navuge ngo umugore wiwe, ngo nahaguruke gahamye umugore wiwe. Yamavuga ngo nta kindi nari muziho, ngo yakundaga abana be gusa. None yari kuvuga iki kintu? Timubona ko twicaranye gutya tumeze neza, kandi Imana ikintu yaduhisha. Kandi yeme murebe Bibiliya izitubwira buri munsi ngo muhore mwiteguye, muhore mwiteguye, muhore mwiteguye. Ariko yeme mwokagira Imana. Ariko murebe ukuntu hano abantu baba basaze, murebe ukuntu abantu hano baba basaze, murebe ukuntu ibintu aba ari byiza, murebe ukuntu hano abantu baba bese. Ariko mugende murebe hanze. Ndi umunyamurenge namwe muri bo, nta kintu ntazi mutazi, nta kintu muzi ntazi. Kandi icyo nkundira ibintu ndaguma kujya ko ndavuga ibintu, ariko muramamubona mwese ari igishitsi, muramuvuga ngo ayo makuru, muramamubona ko ayo makuru nkaho muta. None niki gituma le doli basamete que olear longelete le sange? None ni gute umuntu yokizwa akamenya Yesu yamara kumusambanyi, kandi yamara kitwa umusambanyi, kandi yamara akazagara ku gatuti abo yaterese bari ko mubona hano. Kandi bamara bakama yavuga ngo nibatere haleluya, nabo bakama bagira batyo. Murumva bene uko kwakirazanya imbundi itarimwe amasasu. Ese turi kumwe bashumba?
ese uku aya makuru none ko abantu bose abantu gusa tugeze mu gihe cy'ubuhenebere cyo kiranakomeye. Twebwe bavuga butumwa tuza amakuru tuzatura mu ivuga butumwa ahantu abantu bakamagukurikira ati twebwe umuntu tugoye ni pasiteri, ariko simpamvu vuga hano njega nza ngenda hose twagira ucyaga gukurikira ati kuri yuriya muyumbi uriya muyumbi uhagaze hariya kuri yuriya wari wasaze wari gutera haleluya uriya aratugoye. Le kolimba sameteme ariko ni gute abantu bazoza bahagarara hano ariko mubonye umukungu uvuye hano ariko ko murareba ukuntu musa neza ko murakayangana yaba ku musa ariko mwari musa hanze cyangwa ariko twarisaga ariko dusa hanze yeme mwukagira Imana kandi abantu bose timubona uko izi ntebe mwicayemo za pasiteri ukuga izi ntebe aba bantu bose barazishaka bose bakeneye kwicara hano. Ni murakara basinzira barimo kwamafata umuntu bakamavuga ngo natwe ngo se rino kanisa kubera iki hatarimo umupasiteri bakama bamubwira gutya ati ngaho izo ntambara nizo ziri mu makanisi wanyu mvuza abasinzira nibo bene wacu ibo ntako bangira. None mureke mbabazi ijambo rimwe dufite bene wacu bangana iki barimo kwicwa n'amasumu oya yayo ntayahari abantu barimo kwicwa n'amasumu bene wacu barangana iki kandi gaho bari mu kuyanywera ayo masumu ni mu bitaramo ni mu nsengero dore n'aya mazi kuri yari amazi kuri iyo muza abashinja bakera abashinja bavuye mu gihuru baje mu rusengero abantu bari kwama barubeta akamameta gusa ngo agire yemi ibi ni biki byabaye ayo makuru arazwi abapasiteri bafire mu rusengero mu meza mu makutano bari mu nama z'ameza umugabo akamayihakanya bugabo gusa ngo ico cayi mwanze ati mwacanze gute akama kinywa wasa aho ngaho none ko turavuga Yesu ngo agire gute muraho ni mundebe simwe muri gutanga amazi Imana itubabarire Bibiliya ikatubwira ngo twegereye n'imyuka y'abakiranutsi batubanjirije kera dukeneye gukiranuka kugira ngo tuzobane n'abakiranutsi ikavuga ngo twegereye ngo Imana umucamanza wa bose ikavuga ngo twegereye ngo na Yesu Kristo umuhuza w'isezerano munsi yakavuga ngo twegereye n'amaraso ngo aminjagirwa ngo avuga neza kutayande ayagaberi ku gice cya 13 umurongo wa 8 afata umugozi ahambira igitabo aravuga ngo Yesu Kristo ko yari ari kuva kera n'uyu munsi ngo niko ari kandi ngo niko azahora hiteka ryose. Ndashoje mwumve mbabwira irya nyuma tuzamura Imana icubahiro. Yesu ahimbazwe. Ico dusaba nico twifuza nukuri kose mwene data iminsi jewe ntitwari tuziranye cyane bene uko guhurira mu bitaramo ariko uko twese abayumbi ntituziranye ni murahire ko tutaziranye twese habe niyo ndi Rwanda muzamukurikirana amakuru yanje ntituziranye
ntawobesha undi ntibishoboka, ariko mwene data nari ntaramwumvaho bamuvugaho akantu ko hari umukobwa yaterese. Ariko umuyumbe yotereta umukobwa gute? Ese ibyo bintu biza bivahe? Umuyumbe cyangwa umupasiteri yoja gutereta umukobwa gute? Ese mureke mbabazi, aza kora introduction gute? Aza tangira gute? Aza avuga ngo mwitonde kuko ndabyibuka njega ngira umupagani narese. Hari amaterume twagaza dukoresha. None umuntu wangaraga akavuga Yesu Kristo w'i Nazareti, yamara kamatinyuka umukobwa akamumubwira ngo bite wa reka mbabwire, mureke mbabwire shalom, mureke mbabwire, uretse n'ubukirisitu umugabo wese ugejeje imyaka 35 40 uko akavoreka n'ubukirisitu yoja gutereta umukobwa gute? Woja kuntereta umukobwa gute? Kuja kunyishyira umukobwa kandi umwana w'abandi, niba uja gutereta yuteresa uwawe. Itonde. Bibiri iravuga ngo icyo wifuza ko abantu bakugirira ngo barisho nawe ugira gute? Ugirira abandi. Twabanje kureka ubukirisitu, none biga woza gutereta umukobwa wanje kandi ngo umuntu ufite imyaka 40 aba afite abakobwa bakuru baja kugera nko muri segondere bazamuka bagera kuri kaminuza. Turi umusita sindi umusinzira, no bimenya gusa ko utereta umukobwa wanje no guteza abasinzira. Naretse ubukirisitu, wowe uraza kumpanishisha umukobwa? Abantu bashize isoni, abantu bashira isoni. Abagore nabo badafisoni, abagore badafisoni nabo bashize isoni. Ubuze abagabo barashatereta, abagore nibo bari mu kugenda batereta abagabo. Mwabaye mute? Bamara bavuga ngo nimureka dukubita igisirimba gaco kizacoroha. Bamara bavuga ngo dukubita igisirimba. Uzi yo kubita igisirimba ufite abakobwa nka 5 waribishije, baza bagenda badunda mu mutima wawe, kandi bamara bakagucira urubanza habe n'ikiringi tuza wiyorosi wawe kiza kikubwira ngo urishano. Bibiri zivuga ngo tuzirengagiza gute agakiza, ngo tuzarokoka gute niba twirengagiza agakiza? Ngo kabanje kugira gute? Kuvugwa n'umwami Yesu kagahamirizwa n'abamwumvise. Noneho bamara bakanatinyuka timubona ku itariki ya iki cyumweru kiza, timubona ko kunywa ifunguro ryera hajya bazaririmba iyi ndirimbo
usiku kabla ya kuteswa Yesu. Yes. Kurasha gutanga ifunguro ryera abakobwa batanu bariko badunda mu mutima wawe. Imana itubabarire. Icyo nshojerejeho ni iki ngiki. Nimureke tumenye Yesu Kristo. Muri ibyo aravuze ngo ubuntu bw'Imana burantangaje, ngo nibwo bwankuyeho imigozi, ngo byavuye se kuki, ngo byavuye ku gushaka, ngo kuko ari Imana yonyine yambaho, ngo si uko nari mwiza haba na ba, ngo n'ubuntu bwa Yesu yagize gute yangiriye. Hajya hazavuga gute ngo binyitsi wisiki, ngo ibyaha ni jewe yazize n'umukiza. Mureke dukizwe mwe kajarama. Urupfu rwakabuye kubera ko Imana yamujanye mu ijuru. Mureke dukizwe. Ko muravuga ubuhamya, jewe mwariko muvuga umuntu wese yariko avuga. Jewe nkisuzuma. Kandi niba hari ikintu coroshe mu buzima bwa Kristo kigira umunyenga, igisirimba ntikigira umunyenga, kubwiriza ntibigira umunyenga. Jewe nzanja kubwiriza buri gihe ndiko njuguma, kuririmba ntibigira umunyenga. Ikintu kigira umunyenga mu buzima bwa Kristo ni ukwihana. Iyo uhagaze imbere y'abantu hano ukabwira abantu ngo jewe ndi umunyabyaha, nimumbabarire jewe sinzongera kugira gutya nza nkora ibi n'ibi. Kandi mureke mbabwire ni gute abantu batihana, ni gute abantu batihana. Kwihana si ubuhanga cyangwa guca mu bwenge, nuko anamuza kuri umunyabyaha gusa tukarira kugira gute gutorwa gusa ngo tube ba president b'abayumbi. President w'abayumbe sindi ko mvuga abangaba bacu bato turabazi turabizeye, ndavuga parti ni imirimo abantu bakenera kwitorera. Abakozi b'Imana batorwaga muri Bibiliya ni abantu babaga bizeye umwami Yesu, kandi umwuka akabari ubarobanura. Nimwakira Yesu, nimureke Yesu akure mu buzima bwacu. Tambukana runya, tambukana runya. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo nikikumbuka Sayuni moyo waka kabisa. Yes. Mbingu naitazama, ko turibuka kabuye, ko turarira kabuye, inshuti yacu umukozi w'Imana. Hari umuntu wampamagaye ejo arambwira, uwo muri biriya bihugu arambwira ngo se ngwi uyu mukozi w'Imana ngo ntiyaramuzi, ngo se ko yanyeganyije isi kuko yamubonye kuri profile yanje. Ndamubwira ngo umukozi w'Imana, atari ku mukozi w'Imana ivyo ari rose atarakomeye, ati kuko yanyeganyije. Mwumve ba ariko abakozi b'Imana n'ibihumbi za muri Imana cyubahiro. Hallelujah. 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 Ariko uzi gupfa ukanyeganyiza isi yose ikanyeganyega, niyo mafiere ya mbere abaho. Soma ico gice ukuntu Dawudi yaririye Yonatani na Sauli. Numara wa muririmba ngo nikikumbuka Sayuni muze abaza bashobora nko kuririmbaho. Samueli wa kabiri gice cya mbere murongo wa 23. Biravuze ngo Sauli na Yonatani bari beza. Lelor kabuye yari mwiza, bafite igikundiro bakiriho, kandi yari afite igikundiro akiriho, kandi mu ipfa ryabo ntibaguye ukubiri, kandi kabuye yapfuye yizeye umwami Yesu. baranyamuvumbuko kurusha ikizu, kabuye yari umunyamuvumbuko kurusha ikizu, barabanyamaboko kurusha intare. Kabuye yari umunyamaboko, isi ryambaraga zose mwavuga, yari umunyamaboko kurusha intare. Bakobwa ba Israeli, mw'abakobwa ba Israeli, nimurire Sauli, nimuririre kabuye, wabambikaga imyenda y'ibihemba, niwe wakoze ibintu mwariko muvuga hano yo kurimbana, yabakoreye ibintu bikomeye, warimbishaga imyambaro yanyu izahabu. yakoze ibintu birya byose mwavuze n'ibindi mutavuze. Erega abanyambaraga baraguye, erega umunyembaraga baguye mu ntambara hagati, aguye mu ntambara hagati. Yonatani yiciwe mu mpinga z'imisozi yawe. Yonatani
Unteye agahinda. Yarwa muririra. Unteye agahinda mwene data Yonatani. Nubwo tubabaye. Wa mbere y'ubwikundiro bihebuje. Yamubere gukindira. Urukundo wankunda. Urukundo wankundaga rwari ugitangaza. Yakundaga abantu ubwo mwavugaga. Rwarutaga urukundo rw'abagore. Rwarutaga urukundo rw'abagore. Erega abanyembaraga baraguye. Erega abanyembaraga baraguye. Intwaro zabo zirashize. Duhe Imana icubahiro cyane. Kabuye yari umunyamuvumbuko kurusha intare. Imana ishimwe kuko dufite intwari. Turirimbe gatoya nitumara dusengera umuryango bamaze kuwusengera natwe ubwacu ariko abantu bakizwe. Nimwakire Yesu mu izina rya Yesu. Haleluya. Kumbuka Sayuni, njia heri mbinguni, bali kama kioo nasikiliza daima. Unajaribu njiani, mengi ya kunizuia, na mara nyingi inaumiza miguu. Unajaribu njiani, mengi ya kunizuia, na mara nyingi mimba, inaumiza miguu. Ukikumbuka Sayuni wewe, ukikumbuka Sayuni, moyo wako kabisa. Mbinguni naitazama, mbinguni naitazama, nakuhimiza safari, nakuhimiza safari. Mbinguni naitazama, mbinguni naitazama, nakuhimiza safari, nakuhimiza safari. Mapambazuko mbinguni, mapambazuko mbinguni, yataondoa utatu tulivyoamini, tutaviona mbinguni, tutaviona mbinguni, tulivyoamini wewe, tutaviona mbinguni. Mauti haina nguvu, mauti haina nguvu. Yesu afuta uchungu, naye aliwakomboa, wote wafalme, ninamtwika Mwokozi, zambi huzuni na shida wewe, babuni mwake nafasi, kama bandari salama, kama bandari salama. Ninamtwika Mwokozi, zambi huzuni na shida nafasi, babuni mwake nafasi, kama bandari salama. Mapambazuko mbinguni, mapambazuko mbinguni, yataondoa utatu tulivyoamini, tutaviona mbinguni, hakika vyote tulivyoamini wewe, tutaviona mbinguni, yote tulivyoamini, yote tole